reka nkwifuriza amahoro y'Imana we dukomeje kubana kuri channel yacu y'Imvano TV tugushimira kwakoze subscribe cyangwa ukaba utarayikora kukunda ibiganiro byacu kakanya tuje kukugezaho byinshi binyuranye ku bijyanye n'imihango mbese turakubwira iyo buri mukobwa cyangwa buri mugore uri mu mihango akwiye kuzirikana iki ni igihe kigora abakobwa benshi n'abagore benshi kubera yuko kiba kisa nkaho umubiri wabo uri mu bihe bidasanzwe abiga birababangamira abakora harimo abo bigora mbese buri wese imutera ikibazo mu buryo bunyuranye kenshi ku bana iyo batangiye kujya mu mihango babigira ubwiru cyane ndetse hari n'abagabo batajya bamenya ko abagore babo bagira imihango mbese baba barabaye nk'abantu b'indeba igihe cy'imihango rero kigeze buri wese yitabaza ibikoresho ashobora kubona byamufasha umubyaro harimo bifashisha ibitambaro bamesa bakanika hari n'abifashisha cotex baba barikoreye naho abasirimu baba bakoresha tex zo mu nganda ziba zikozwe mu buryo bunyuranye ariko zose icyo zifasha ari ugufata amaraso asohoka mu gihe cy'imihango muzo dukunda kubona harimo izizwi nka super always every time n'izindi zikorwa zishobora kuba zakoreshwa kenshi cyangwa zizizwi nka reusable sanitary pads uko kubigira ibanga rero tuma hari ibishobora gukorwa nabi ari nayo mpamvu twabateguriye bimwe mu bintu ugomba kuzirikana mu gihe cy'imihango kugira ngo isuku yanyu igende neza ikindi kandi ibingibi umuntu yakabaye bifata nk'ibihe bisanzwe ku muntu kubera yuko ni ibintu abatasubiza inyuma kandi ni ibirango by'umubiri muzima nko mu byo kuzirikana rero icya mbere harimo guhitamo uburyo bumwe bwo kwibinda nkuko hejuru twabivuze hari uburyo bwinshi bukoreshwa mu kwibinda hari udutambaro dufurwa hari ibikoreshwa rimwe ntibifurwe ibidukoresho baseseka mu gitsina ariko tudukoreshwa cyane cyane n'abatakira amasugi n'ibindi ushobora gukoresha ni byiza rero guhitamo uburyo bumwe muri uko kwezi ko kuvangavanga uburyo bunyuranye ushobora gutera umubiri ubwivumbure gusa ni byiza guhitamo uburyo utuzura vuba kugira ngo nanone bitagusaba guhindagura kenshi nanone kandi si byiza gukoresha kotegisi y'izina riniri mu gitondo cyangwa y'uruganda runuru mu gitondo ngo nuza guhindura ukoresha iyindi ibyiza rero wahitamo ubwoko bumwe urugero niwe wenda wakoresheje yitwa always bariyo ukoresha icyo gihe kirangira cyangwa wenda niba wahisemo gukoresha za zindi abantu bikorera ariko ziba zakorerwa isuku zikanikwa nyuma zikazongera zigakora ni byiza ko arizo ukomeza mu cyimbo cyo kugenda uvangavanga ngo mu gitondo ukoresha iyo bwoko ikigoro ukoresha ya buriye ni byiza no gukoresha ubwoko bumwe ikindi umuntu yakabaye azirikana ni uguhindura cotex mu gihe runaka ubusanzwe amaraso asohoka mu mihango y'ubwayo ntacyo atwaye ariko iyo amaze gusohoka ahura na za mikorobe zinyuranye zishobora kugutera indwara niyo waba utarazana amaraso menshi ariko igihe umara wibinze nticyari gikwiye kurenga amasaha hagati y'ane n'atandatu uburyo bwose waba ukoresha ni byiza kubahiriza aya masaha gusa mu gihe ukoresha utwo baseseka mu gitsina akwiye kurengaho amasaha abiri mu rwego rwo kwirinda toxic shock syndromes no kuvuga indwara zaba zaterwa n'ako kantu wamajije akanya wasesetse mu gitsina kutabyubahiriza bishobora gutera indwara z'umuyoboro w'inkari ubwandu mu gitsina cyangwa kwishimagura mu gitsina ikindi cyo kuzirikana ni ukwisukura mu buryo buhoraho kwisukura bivugwa hano ni ukoga niyo wakoga igice cyo hasi gusa cyangwa ibi bizwi nko kwitawaza ntacyo bitwaye ariko ukikorera isuku ibuka ko mu gitsina hagati y'imyanya y'imbere n'inyuma harimo umwanya ushobora kwihishamo uturaso cyangwa hakagira yizinga zingira mu gitsina imbere rero ni byiza kuhasukura buri gihe mbere y'uko wambara urundi rubindo cyangwa indi cotex ibi bizakurinda kuba wanuka mu myanya ndangagitsina yawe ndetse binakurinde kuba wakwishimagura ikindi cyo kuzirikana mu gihe cy'imihango ni ukwirinda amasabune n'ibindi byagenewe koza mu gitsina nubwo benshi ubu babizi ko bitemewe gukoresha isabune usukura mu gitsina noneho by'umwihariko mu gihe cy'imihango kirazira gukoresha isabune ndetse na ya miti yagenewe gusukura mu gitsina iyi miti nayo ubusanzwe ikoreshwa mu gihe gisanzwe naho mu mihango wisukura ukoresheje amazi meza gusa by'akarusho akaba ashyushye ibisigaye umubiri wabyikorera gusa ntuzakoresha yagutwikana none kuvuga ko akenewe amazi y'akazu yazo ariko ayo masuku y'inyongera yo kwifashisha amasabune n'indi miti yagenewe koza ntabwo ari byiza kubikoresha mu gihe cy'imihango ikindi cyo kuzirikana mu gihe cy'imihango ni ukwisukura mu buryo bwa nyabwo ku bagore muri rusange waba uri mu mihango cyangwa utayirimo uburyo bwiza bwo kwisukura ni ukuvana imbere usubiza inyuma ibi bikurinda ko hari imyanda yava mu kibuno ikinjira mu gitsina ari nabyo hanini bitera ubwandu
umuyoboro w'inkari. Ikindi cyo kuzirikana mu gihe uri mu mihango no kujugunya ibyo wakoresheje ahabugenewe. Wibuke ko ibyo wari wibinze byuzuyemo amaraso ndetse nayo akaba arimo za bagiteri n'ibindi binyuranye bishobora gutera indwara. Rero si byiza kubijugunya aho ubonye hose, ahubwo ni byiza kubijugunya ahantu abana batabikinisha cyangwa ngo habe hagera amasazi ashobora kuza gutera ibindi bibazo. Wabijugunya nko mu musarane, ariko ibyiza atari muri iyi misarane ishyirwamo amazi cyangwa wenda mu byobo byagenewe kujugunywamo imyanda. Ikindi cyo kuzirikana mu gihe cy'imihango ni ukureba ubwivumbure bw'umubiri. Rimwe na rimwe iyo amaraso ari kuza ari menshi, hari igihe wumva uburyaryate ku ruhu hari hafashe ibyo wibinze. Ibi ni ibisanzwe, gusa nanone ntukwiye kubirebera ngo ubyihorere. Hindura noneho nyuma y'amasaha make, kandi mbere yo guhindura ukarabe, bihanagure, umuke neza. Hari imiti isukura ushobora gusigaho mbere yo kwambara urundi rubindo na mbere yo kuryama. Wabariza muri farumasi hafi yawe, gusa iyo bikomeje ugana kwa muganga. Ikindi cyo kuzirikana ni ugukoresha uburyo gusa buri nshuro ibinze. Bamwe usanga iyo bari kuzana amaraso menshi bashobora gukoresha igitambaro na kotegisi cyangwa kotegisi ebyiri zigerekeranye, cyangwa bagakoresha tumwe baseseka mu gitsina bakarenzaho kotegisi. Nubwo wakumva ko ari byiza, nyamara si byiza na gato, kuko bishobora gukurura indwara ziterwa na bakiteri cyangwa se uburyaryate. Ibyiza nuko wahindura kenshi cyangwa ukambara pampa z'abagore mu gihe uva cyane. Ikindi cyo kuzirikana mu gihe cy'imihango ni uguhora witeguye. Guhora witeguye bizagufasha kwirinda amwe mu makosa twabonye hejuru. Bizanakurinda kuba wavangavanga uburyo ukoresha, bikurinde kuba wakwibinda igihe kirekire kubera kurondereza ibintu n'ibindi. Gusaba mugenzi wawe kamwe ngo ube wifashishije nubwo nta kundi wabigenza, niba nta yandi mahitamo ahari, si byiza mu gihe mudakoresha uburyo bumwe. Ashobora kuguha supa wagira iwawe wenda ugakoresha always, bikagutera ubwivumbure. Cyangwa ashobora kuguha zimwe wenda abantu bikorera bagafura, ariko wenda wagera mu rugo ugasanga ufite izo waguze mu iduka, bikagusaba guhindura ubwoko. Ibyo si byiza, niyo mpamvu niba ufashe urugendo kandi wenda ubikeka, ni byiza kwitwaza nibura ebyiri kugira ngo nuterwa usange witeguye, kuko umugani unavuga ngo intwari ihora yiteguye aho iri hose. Dusoza rero, wakwibuka gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune igihe cyose uvuye mu bwiherero ni mu mihango. Ibuka kwiyuhagira kandi ibyo ubuze mu gitondo na nimugoroba igihe uri mu mihango. Haramutse hari icyo udasobanukiwe ku bijyanye n'umubiri wawe, usobanuza abakuruta cyangwa abakurusha ubumenyi, cyangwa wenda kubaza abaganga, byaba ari byiza cyane, kubera ko kwirinda biruta kwivuza kandi intabazirira ku muziro. Ikindi kandi natwe twagusubiza ubicishije munsi mu mwanya wagenewe kujyamo ibitekerezo kuri iyi nkuru, kubera yuko turi imvano y'ibyakugirira akamaro mu buzima bwa buri munsi. Tugushimira we dukomeje kubana kuri channel yacu Imvano TV. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho, kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turagushimiye.